Safi, safi. Paka, ndakumva, ndakumva. Ako burigenge mba morangu kwa ramiriti prize. Aya, vila yunu nawe na agarizo. Choko uyu munsi wa nungu, kuwa wara yu mama gaye nijoro kandaza. Huko. Kwa ajo gahunda huko ati. Mbusu dufite gahundi, ukoma komeza. Nyine njye wabimbwiye buriya wamamagaye nijoro ejo hari ahantu nari niriwe mu Karaka agiye gutera Karaka ahantu nyine kugira ngo mbone itike yo kunjyana ahantu hari ahantu nshaka kuzajya kandi nsabwa itike ko numbaza cyane nyine hari ahantu nshaka kuzajya kandi na tike nari mfite byabaye ngombwa ko njya gukora ikiyede kiyede surakize utambwira kujya kujya Sumbawanga oh ibyo bibimbaza gusa nyine Ibyo ni ibanga ry'ahantu nshaka kujya nyine nago nahakubwira. Hanyuma ubuvuye none mitavuga ati uyu munsi none turaza kugira gutya tugire gutya. Nyine urumva navuye mfite umunaniro kuko bari banyirije ku ipiki hari ahantu bari kubaka amapave. Noneho barambwira ninze bamikiye de nyine banyiriza ku ipiki urabizi iyo bagiye kubaka amapave urabanza ukaringaniza ugatsinda ajya kubashe kubaka amapave. Yabwo bari banyirije ku ipiki ndimo ndacukura nyine ahantu bagiye gucama akarihurura kamazi. Akajya atambuka nyine akagenda rero inzana ni umuntu kino nakibasha kugira ikintu mfata numvura amamaga ngo ngufite ngo inkuru nziza ngo ni surprise ndabona ni si nyine numva nago ndi kubyuma cyabyihorere je yumbwiye ikintu kizamo inkuru nziza nyine mite numva yuko ari umugore wanjye nyine simbyakira hejuru n'ubu ngo bari bambwiye ngo uyu munsi wari uwanyuma nabwo nari bujye ko nabwiye ni hoya kuba paka yanyemereye ko hari ahantu nyine ashaka kunyicaza akambwira inkuru nziza nago nari kubirengaho ndavuga ni akazi reka nkareke wenda iyo nkuru nziza y'ibyo ndi kwirukanka mushobora gusanga n'ubundi byaba byoroshye bitanduhije njya gushaka amafaranga nawe ukunda gusese ibyo byihore byarangira njye navuze nyine inkuru y'ibyo haruma magari reka ibindi tubyihore dukomeze ibyanjye nawe hanyuma rero tubaye kaza kuri Mesa TV mbere yuko yenda uvuga no ubwa mbere umunsi uramu aho se pasha mu kanzu no se urabona anti nta muyoberwa koko ahubwo mbaza ati hashize igihe kingana gute mudaherukana ni ndazi ko ari kinini rero njyari n'igihe mba mvugane baba bagiye bakanirana n'imiryango bagasa nkaho nakibaho ntabwo tuba twagutse birihe kiriya gifuka niko nandicyo yazanye Naci ibijumba bisigaye ari idolari ni ukujya ubitogosa ukamena nk'umuntu ikijumba kimwe ni amafaranga wibeshye ibijumba byareze bibeshye ikiro kiri kugura 400 cy'ibijumba ikiro cy'ibijumba kiri 200 aha ngaho nyine mbura nase mu bipima ku kiro ni naho bagurisha ku kiro n'imyumbati ni ku kiro n'amateke ni ku kiro byose nyine ni ibi noneho wivuga ngo ngo igitebo se murakize ahandi noneho wivuga ngo ni ibijumba ibaze ko n'ibishyimbo babicuruza ku gikombe ari byo bita miti iyo ukajya kugura ibishyimbo kakubwira ati unkiremo na salisa namba tu iyo itetse se mu bijumba birahinduka iyo salisa namba tu oya ni ibishyimbo baguhana na ya sose nyine ya indi hene zanywaga kera ariko ubu ngubu uyihaye hene baguhitana uramutse uyihaye ihene baguhitana ntabwo bakiyitanga uragenda ukayigura nyine waba waguze umufungo w'ibijumba cyangwa se ku kiro cy'ibijumba ukabihata cyangwa ukabironga ugashyira amanyuzi ukamenamo ya sayisa namba tu na bya bishyimbo ubundi ukirinda wabiguze se ku mabotike nyine kuri botike barabicuruza bitetse wowe nta byandi ugura ibibisi babizana bitetse nyine iby'ubushobozi buke nyine abantu nkatwe nyine tuba tworoheje nyine kambivuge gutyo uragenda ukavuga ati munyihe ibishyimbo bya desa ngende nishyirire mutwo tujumba cyangwa se mutwo turayi bakaguha nk'ikiro se ikiro cy'ibishyimbo hoya igikombe ni 200 kano gakombe nyine gatoya nyine mutwo wajyamo hano aha mu kiganza ni 200 noneho bakagushyiramo na sayisa namba tu cyangwa se waba udashaka sayisa namba tu bakabiguhana byonyine ariko urancumuje utumye mvuga ibintu byose ariko nyine impamvu nuko yantera amajije ngo usenge umugura ku kiro si tuva ku kiro ni ibintu byose byageze ku kiro bigera ku dukombe biva ku dukombe na salisa y'ihene nayo dusigaye tuyigira gute urancumuje pa birakomeye biba bikomeye ntabwo biba byoroshye ibintu birakomeye pe twebwe duteka ibishyimbo tugateka mu isafuriya nini umuntu akajya akuraho byinshi akagereka n'ibyo byo gucuruza gutyo nizere ko hari washyizemo n'ikiro cy'ibishyimbo cya biro birimo rwose harimo nk'ibiro 5 by'ibishyimbo ubundi ako kantu ni koko harimo bitatu byanjye
Paka nago uje ry'ibishumba yo ibintu bwo firiti mu mayonnaise ari ya no mayonnaise no na bya bindi birebire ubwo amakaroni amakaroni nibyo wiri ibijumba ni byacu ugize ko ibijumba ibijumba nacyo kintu kigenda cyane ifite ari ibintu bita amastarch no kutayaza nabivuze mu rugo rurimo isi numva nahita mbyumva amandazi havamo biscuit misembyo yego ni havamo buri bintu havamo n'inyama na ikijumba cyavuye mu ujye ukizwa kuki ubeshya abantu koko uzi ko watuma tubivamo inyama hehe nabitubwiye urajya ngo wenda iyo avuga ko wenda soya arizo zivamo inyama zazindi ngo bitatofu zazindi z'abadive barya bari abatarya inyama uragira ngo ngukorere publicity igicumbi bose bajye babikuzanira utubaza inyama mumbwire muri cyakindi gikonjesha muri frigo se? Arawe. Yampamagambira mbwira ko ashaka kugira ngo ahure nande nawe hanyuma rero mere uyu Safi umuhungu wawe hanyuma yage mbwira icyo wamushakiraga hanyuma gutyo kugira ngo noneho tunacunguze uburyo umwete nk'abadi nizere ko anza ni inkuru nziza kuko ye ibintu byose bizamo umuryango nyine mbyumva vuba kwenda hari ikintu kigiye ngo nziza ushaka ni nke ko nkuzaniye Sumaya nyine hari ikintu kigiye gukorwa kugira ngo nyine ibijumba nabyo ndabishimira kuko nabyo byari ikibazo urumva nimba ejo nabagiye gukora nshaka gatike ko kunjyana ahantu nari kuyaguramo ibyo kurya ugasanga asa ku cyumba uya ibyo tubyibore wihambaza urumva nyine hari cyacyo yego rat Safi nam dore ikintu rero cyanzanye Denise yambwiye ko sarwaye ngira ngo niyango niza nkuru bura papa wa nago njya mwizera Safi niyo azanapfa nibatubwira ko yapfuye tuvuge ngo nibya mu niza nkuru se urumva kuko biriya bintu mbimuzeho kuva kera ari umwana ubwo sinabyitaho Denise mwe ngo twararwaye sinabyitaho ariko abantu baje kujya bamamagara akambwa ariko se ubwo aramutse apfuye waza kumushyingura ndavuga ni rero reka nze majya ariko mbere yo kugira ngo mbonane nawe ndashaka kubonana na Safi ngo umubaze ikibazo cye na Sima yaho kigeze numvishije hari ibintu byinshi ngo mushaka kubishyira mu buyobozi ariko ibyo nge ntabwo byigeze binezeza ntabwo byanejeje ntabwo ari uko twabitwara nk'umuryango ntabwo ari uko twabitwara twabishakire yindi nyigo atari yo kujya kurega n'ibiki kuko uriya mukobwa wibuka ko yanakubyariye Safi ibyo ndabizeye araguhekeye he niyo mpamvu biriya rwose ntabwo mama Shafi birabavuga ngo mutubishyire mu bibaho yaha biranaga ari byo nge ntabwo nabishyigikira hari izindi hari ukundi kuntu twabitwara wewe wumva twabigenza gute kugira ngo Sumaya mubane nk'umugore n'umugabo nko kubana abantu babanje kubicisha mu buyobozi se ubundi uwo mwana azumva ngo kwa sekuru bagiye kumurega uwo mwana azakura gukunda se uwo mwana azakura dukunda anti nyine nanjye icyo ni ikibazo kitanyoroheye mama yarambwiye ngo tujye ngo aho bigeze ngo ararambiwe ngo tujye kurega nandi ndamubwira ni mama nago kurega ari wo muti w'ikibazo ahubwo twashaka ikibazo aho kiri tukagikemura tugihereye mu mizi apana kugica hejuru nyine mama we ukumva ko nyine arambiwe ariko nanone urundi ruhande nkamureba nkabona kurambirwa ari munsi ari mukuri bitewe nuko arareba akabona nawe ubushobozi mfite icyo ni icya mbere akabona n'ahantu nzakora amafaranga yo kuba nakemura ikibazo nyivanye mu mizi ariho yayisambwe ihera ambwira ngo Safi ngo bivemo ngo ushake ngo undi mugore harimo n'abamushyigikiye muri comment nagiye mbibona ngo Safi ngo nibyo koko ngo rekana n'umugore wawe ngo ushaka undi mugore cyangwa urondera amafaranga ngo azizana nyine nkumva ni ikibazo nge nkavuga ni gute umuntu naba narabanye nawe igihe kingana kuriya yarambyariye umwana akazumva ngo nagiye kurega mabukwe cyangwa nagiye kurega data bukwe ngo kugira ngo
haboneke kuba nasubizwa umwana cyangwa se umugore. Ese ibyo nkumva nyine nago byancimisha nabane rero nago kurega ari cyo kibazo. Nanubwo n'icyo cyakemura ibibazo byose bihari. Ahubwo twebwe twashaka ukuntu twakemura ikibazo nk'umuryango. Nimba ari ukujya gusaba ariko nanone iyo mbitekerejeho gusaba na amafaranga mfite nabyo mpita mbitekereza nkabona bitanshobokera numva nabyo ni ikindi nyine ni kwa kundi umuntu hari ukuntu wikirigita ugaseka urabizi ko iyo wikirigise nyine uraseka biteye n'ibyo uri gutambuka nanjye rero nikomeza ndabona mfite ibibazo bitanyoroheye ndabona ko ndi mu rugamba rungomeranye ariko nkashaka kuba nabwo ndajya gusaba no gukwa harimo n'abamaze ati uriya muryango ntabwo wajya gusanga nakwe kuko ntabwo wabona ubushobozi kandi koko nkabona uburyo babayeho ntabwo nabona ubushobozi bwo kubandajya gusabayo nabyo bikambera ihurizo rikomeye rero ngiye nataye umutwe nyine sinzi icyo gukora pe Safi rero ibyo bintu wari watekereje nibyo wivuga nk'umwana w'abandi ngo uzamufata ngo ugende gutya iyo niyo nzira nzira nuko twaca mu nzira iboneye tugaca mu muco wa Kinyarwanda tukajya kumusaba tugafata irembo tugakwa mukajya mu rukiko mbese bikaba ari ibintu biciye mu bintu bizima ni ibintu icyo nicyo cyanzanye ndashaka kugenda nka nubwo siko arwaye ariko ndashaka kugira ngo ngende nkiganireho nawe kuko kuba arwaye ntarwaye mu bitekerezo urumva ntabwo arwaye mu bitekerezo ibitekerezo arabifite ariko rero anti n'undi muri serumu araraga nawe agira ikintu kizima tubwira nyamara anti reka mubwize ko umuntu urwariye mu rugo ubasha no kurya no kunywa wicara ko nabyubushe ntabwo ari amye cyane byo gukabya wara tatubwira ikintu atambwira ikintu kizima anti reka mubwize ukuri papa yaranshwishimiriza arambwira ati ngo ikibazo cyanjye ntabwo azongera kukinjiramo ngo nakina azamfasha noneho icyo ngiye yananiwe kumfasha afite imitungo none azamfasha ubu ngubu nta imitungo yose ngo barayiteje nta kintu na kimwe afite icyo ngiyeho kandi naho ari nayo ngo barimo baramuha za priyave kuko iya mitungo yose wari uzi ngo nayafite ariyo mpamvu yambwiye ngo nta kintu azigera mfasha kuko iyo aza kuba ari umuntu umfasha yakaba yaramfasha yagifite iyo mitungo none se azamfasha nta kintu afite kandi yaranshwishobeza kandi nta kintu azongera kumfasha ariko Safi papa wawe waramwibaziye amanyanga ye ndetse wayiteje ntawayiteje arakubeshya ndagenda nta nkuru yabereye ku musozi iyobekana nimpagera ndabimenya ariko nzi neza ko ntawayiteje nkumva ari amanyanga ye ni bwa bucabiranya bwiwe ngo bari kumuha priyave arabeshya nta muntu wayiteje reka ngende mpigerere wari ibyo atakubwira ariko ngende nitubonana amaso ku maso hari ibyo aranyibwirira urumva kandi nawe ntago numva ko yakagumya kumva ngo umuryango we ni igisuzugurirwa wabuze inkwano umuryango we umukobwa bimeze ibintu nibyo nabyo nibyamuteza stress bigatuma we ntiyapfa naba aramutse apfuye yumva ngo Safi yashikunze umukobwa se si icyubahiro ko tuzadufite umukazana twasabye tukanakwa abantu babizi nako no mu muryango wacu nari twagataha ubukwe ntabwo mushaka ko n'umuryango wacu wataha ubukwe ibyishimo bikaza mu muryango iwacu anti nanjye ndashaka ibyo byiza pe ndabishaka kandi ndanabikunda ibyo rero nibyo byanzanye ngewe nubwo siko yaba arwaye yego no kumusura byari birimo ndamusura ariko ibyo nabyo reka tubiganire ngewe buri icyatumye ntinda kuza inaha ngaha igicumbi urabona ni ibibazo iyo ubonye imvura urwana no guhinga si uko mba mbanzi kuzi se undi nazi nangaha nirengereye umutwe nk'ubu iyo nzanye uriya mufuka ukawubona uraseka ukavuga ati ibi byose shangazi ukavuga ariko se nje nta kintu twejeje nazi mbokoboko kandi nta mafaranga tugira igicumbi tugira ibyo kurya bihagije ariko nta mafaranga tugira urumva ariko rero icyo kintu amasaka agiye kwera njyewe amasaka nzemera niyo nzeza tugende tuyakoreshe urumva tujye gufata irembo ry'uriya mukobwa dukore ibintu biciye mu mucyo na sikorera inkwano turayimukuramo kandi byanze bikunze igihe harayima ikintu uri kwitiranya urabona uriya muryango urabona tuzakuraho miliyoni nduzi ko ari miliyoni yo kujya gusaba kuri uriya muryango kuko ni abantu bishoboye
nago navuga ngo ni babandi uzashyira ibihumbi magana atanu magana atandatu ni mu mamiliyoni izava hehe kandi papa nkubwira imitungo yarayigurishije kandi nawe ukaba mwabona amafaranga ufite none icyo nge ibaza igihe nari indwaye nigeza mvuza navujwe n'inshuti n'abavandimwe kandi yari afite amafaranga none ubu ngo avuga ngo n'amafaranga afite nawe arwaye yanze kumfasha ari muzima none ubu arwaye nibwo azazana miliyoni yo kuba twajya gusaba uramu ariko safi ubukwe ni abantu urumva kandi ubukwe ni ibitekerezo ubukwe ni abantu kandi ubukwe ni ibitekerezo banza ushyiremo ibitekerezo bizima ko umwana abandi utazamutunga kibobo urumva kandi mu bigaragara iwabo mu bigaragara baramukwimye siniyumvishe yuko nitugenda tubabwira ibintu bizima bazamutwima kuko nta mubyeyi wanze ibyiza nta mubyeyi wanze ibyiza buri mubyeyi wese abaharanira ibyiza urumva reka ngende ndaganira na papa wawe kandi nzi neza ko tuzagera ku kintu kizima hamwe no gusenga nawe ujye unabisengera nzi neza ko turi bugere ku kintu kizima suma y'akazaza mu muryango muzima utuje sibyo nanjye nkongera nkasubizwa agaciro n'icyubahiro none nagombaga rwose pe batakivuga ngo tugahura ababyeyi bo kwa sumaya ba nyirasenge wa sumaya natwe twese tugasurana barwara tugasurana rwose kandi ubyishyiremo ko biri bube bizima bitari ibintu bibi anti nimba ari uko bimeze ibyo ngenda bishimye pe birananejeje ubwo uragenda ubaganirize muganire noneho turebe ikizavamo noneho nanjye hari urugendo nk'uko nabikubwiye ndi gutegura nshaka kuzajyamo sinavuga ngo ni urumeze gutya na gutya nyine nzabikora nyine mu ibanga ryanjye ebwo bisa nk'aho ari urugendo shuri ubwo uzagenda ubaganiriza nyine ubwo nzumva mumbwiye ngiyeyo ahubwo kano kanya ngiyeyo rwose ngiye kumusura akanya ngiye kumusura kandi ndamugana nzi ko hari buvemo ibintu bizima safi ntabwo umuryango wacu ari uzahora mu bibazo nzi ko hari buvemo ibintu bizima abantu yenda tuvuge yenda baranareze da muramutsindiye simaye kamera kano se yageza gusura n'ubundi urumva nk'uko bambwaga ngo ni njye kurega ese ubundi murumva mwamutsinda bamutsindira gute mbere hari n'akantu yavuze ngo ubundi ni utaraza ubundi ngo mwajya kurega muvuga kuri muryango bakoreye si nk'ibyo byose nyine nanjye icyo gihe nzajya kurega muvuga ko babakoreye ntimwamusabye ntimwajya kandi akavuze mitagatifu ngize ukuri ahubwo ko ari bo bakabareza ariko ibyo anti niyo mpamvu nyine ibitekerezo bikene si bo bakabareza we yabibonye kare si byo we yarebye kure avuga ati ese safi najya kuregana na nyirabukwe avuga ngo ashaka umugore azagenda n'isura mwana agenda avuga ngo nje kurega ngo mabukwe ngo yanze kuba umugore none isura n'umwana batwara mu ntuza ngo akira nyine ni ibintu biba bitumvikana oya ariko ni n'agashya twa tugiye gukora mu muryango nitwe twa tugiye kurega bwa mbere umuryango utarakoye harimo n'abandi ubundi abandi barega bavuga ati umugore twaramusabye turamukwa none atwangiye umwana twe tuzaturega mudusubize inkwano zacu twe mwebwe muzamugiye kuri muzizi icyo ari cyo nyine twaba tugiye ni byaha ndi bavuga ngo bambona imboga mu menyo nyine twe twaba tugiye kwinyuzamo ijisho ryo kuvuga ngo tugiye kurega nta kintu na kimwe nta n'ikimenyetso gihari uvuga ngo ugiye kurega yari natwe muryango wawe ubaye icyitegererezo mu rwanda mwe twaba tubaye aba mbere nyine ahandi wowe genda ubaganirize ubabwire ko ufite igitekerezo cyiza nanjye nagikunze pe noneho turebe ukuntu twajya gusaba tunakwe nubwo mbizi bizasaba amafaranga menshi gusa nyine byaneza kumva ko kwa mabukwe nahatambukanye umucyo nazagenda ngo mure na Yvonne ngo avuge ngo dore ka kagabo ka mabwa cyangwa se nahura na mabukwe nkagerageza kwihisha ngo nabatwariye umukobwa nk'uko bavuga ngo njya kumuvuza ubwa mbere ngo nari namucikishije nyine nkaba najya no kubasanga ni mabukwe nzanye n'umugore n'uwo mwana tuje kubasura nyine tugasabana nawe akaza gusura umukwe n'umukobwa wabo n'umwuzukuru wabo nyine tugasangirana tugahahirana muri byose tugasapotinga kuko nta muntu wigira
Rero icyo nicyo kibanze kuruta uko waje ugenda wihisha wahura n'umuntu ugahita umubona ugahita ugira gutyo ukihisha wahura na nyoko ukihisha ibyo rero ntabwo ari byo biba bikenewe. Ni umuco mubi, ni umuco mubi pisa, uwo ni umuco mubi. Nanjye ubu ngubu usanga tuvugana nanjye wahoze wivugisha ngo ufite urugendo, nanjye mfite urugendo ngiye gusura umuntu bita Sumaya. Sumaya ubwo uragira ngo wumve ikivamo nacyo ugenda nyine rero senye nkubwire ngo njye gusura bakunze bari TV. Hari akantu nyine nigane n'umuntu ariko ngiye gukora urugendo rata ntabwo ari ngiye gusura ariko ngiye gukora urugendo rwerekeza ahantu kure mu ntara bibanga muze gukurikirana neza abantu bafata mumenya. Hanyuma rero cyangwa reka tugushimire ndako cyane cyane dushimire mere cyane umwanya yafashe yenda mubwo nibikunda dushate kwana guherekeza n'ujya kujyayo uzajya kwa nuzi uzadusifura hanze tuze tunarebe bakoze ikintu kikiri gutuma nibyinira nuza. Oya, impamvu ndi kubyara ni ukuntu atazanye igitekerezo cyiza cyo kuvuga gitandukanye n'abancaga intege. No muri komenti najyaga mpamvana kuvuga ngo Safi ngo rekana n'umugore wawe ngo rondera amahera ngo umugore azizana ngo bamungane ngo umugore ariko atazanye ikintu kinkomeza we. Iyo uvuze amafaranga uhita utuma nongera nkacece. Ariko umugore ni uwa mbere Safi. Guratante umugore ni uwa mbere kandi cya mbere umugore ni uwa mbere itangiye kunyeganyega jarajara utoragura ibihumyo ntabwo nagushyigikira ngo ujya gushaka uwundi ngo hari igihe wirukana uwo guguna igufa ukazana urimirabungure ndumva umaze gukura umaze gusa isi yaranyigisha yanti isi yaranyigisha unsiga ndi umwana mu myaka ni umwana rwose umugore ni uwa mbere barakara ni agatekerezo keza watekereje buriya kandi utaye ifura aba yataye ibiheko ntugate ifura murakoze cyane.